Aho kagihera be ngaka kaza hano kari kanyihishe. Ubundi urumva ndashaka kugira ngo nkwibwirire, urumva aka kantu. Ibintu byose ni byazanye se? Two ni duke umunsi wose. Twese papa wagiye ureba. Wakwihanganiye ubusambanyi, ukifata ukamera nk'abandi bana beza, abana bawe. Ahubwo none papa, mwana mwiza. Uri umwana mwiza. Mwana mwiza kandi cyane. Abahungu umaze kwanduza sida bagira umubare. Ese nari nishimiye kubimukana. Ntabwo ndaborohe. Ehe, nahoze mbivuga uri kumurengera. Uriya mukobwa wawe utahure n'ibi bitabi n'ibiyoga byawe. Nahoze mbivuga uri kumurengera, agenda. Reba umuhungu wanjye. Naje. Ariko nawe wari ubishaka. Cyane rwose. Ntegereze no ku gipangu. Ikintu kimwe kurira. Yego rwose. Cyane.